Alleluia, Imana ihimbazwe cyane. Ndashimira Imana n'umugoroba ko twongeye kubonana, twongeye guhura, twongeye kuganira, twongeye kuramukira cyangwa kugorobereza mu isi y'abazima bitewe n'aho umuntu ari, abantu badukurikiranira mu bice bitandukanye. Nanone muri kumwe na Muzerankoni Scovia. Ndashimira Imana ko impaye uburyo, ikampa umwanya, ikampa n'icyo kubwira abantu bayo. Imana ihimbazwe cyane. Reka nshime Imana hanyuma tuganire ijambo Imana yashyize ku mutima. Data, mu izina rya Yesu tugushimiye ineza yawe, tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye imbabazi zawe za buri munsi uhabwa icyubahiro. Nzamukiye imbere yawe kugira ngo Mwami wururuke kuvugana natwe uno mugoroba. Tuguciriye bugufi, se Umwami wacu Yesu Kristo, abato n'abakuru, ngo twigishe dushobore kwitondera inzira zawe, dushobore kumva icyo uvugana natwe, tuguteze amatwi. Genderera abantu bawe, genderera ubwoko bwawe impande zose. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa, icyubahiro ni icyawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Turashimira Imana uyu mugoroba mwiza ko Imana itwemereye kuganira ijambo ryayo. Ndagira ngo tuganire gatoya ku mugabo bita Kristo, Umwami w'abami. Hari ikintu naraye mwizeho nimugoroba, namutekereje numva umutima wanjye uranezerewe, numva ndashaka kongera kumwiga kurushaho no kumumenya kurushaho. Hari igihe usenga ukumva wasenze igihe kinini, noneho iyo umaze gusenga ugeze kure nibwo utangira kumva ahubwo utarasenga. Iyo umuntu atangiye kuryoherwa n'ibintu by'Imana, usa naho ari bwo utangiye kumenya Imana, usa naho ari bwo utangiye gusobanukirwa imbaraga z'ijambo ry'Imana. Ndimo rero nsoma uyu mugabo bita Kristo, ndasa naho numvise mwize bushya muri njyewe, numva nongeye guhishurirwa ikindi kintu, numva yongeye kumbera mwiza kuruta uko yambereye mwiza mbere. Yesu ahimbazwe cyane. Hari igihe abantu usanga bavuga ngo twebwe twarasenze, bakavuga ahantu basengeye. Ariko umuntu usenga cyangwa wasenze bisa na gusenga bimeze nko kurya. Ntushobora kuvuga ngo twarariye ubu, twarapowesheje, twarariye ubu, twarahaze. Ahubwo uko umuntu arushaho kugenda arya, niko amenya ibiryo biryoshye ndetse yiyongera kurya neza. No gusenga rero niko bimeze, umuntu arasenga akarushaho gusenga, umuntu asoma ijambo akarushaho gusoma ijambo, kuko uko urisoma niko rikuryohera, niko riguhindura, niko rigenda ritunganya byinshi utari uzi muri wowe. Rero nta gihe tugera ngo twumve tubizi neza cyangwa twarabimenye neza, ahubwo bigakomeza kuryoha igihe wari uzi ngo ukoresha cyinshi mu gusenga no gusoma ijambo ry'Imana, kigatangira kuba gikeya. Igihe wabaga amaso usenga uvuga ngo reka nsenge isaha nibura, ahubwo ugatangira gusanga urimo urasenga n'amasaha ntumenye igihe yarangiriye, niko kuryoherwa n'agakiza n'uyu mwami bita Yesu Kristo bimeze. Uko urushijeho kumumenya niko arushaho kuryoha, niko arushaho kuba mwiza no kuba mwinshi, ukumva utamuheza. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo tuganire ku ijambo riri mu Bafilipi hano ibice bibiri. Turasoma iki gice, narababwiye ngo nkunda gusoma Bibiliya, iyo mbonye umuntu nayisomera cyangwa agasoma nkatega amatwi biraryohera. Iyo numvise mbonye umwanya umutima wanjye ugakonsentratinga mu ijambo nkasoma, numva ari cyo kintu numva kikomeye mu buzima mba nakoze ku munsi. Iyo nsomye ijambo ry'Imana cyangwa nkajya imbere y'Imana nkasenga, numva ari cyo kintu ariko kazi gakomeye k'agaciro mu buzima bwanjye nakoze. Rero reka dusome hanyuma mbabwire icyo umwuka w'Imana arimo kunyigisha muri uno mugoroba. Imana ibahe umugisha. Nuko niba hariho gukomezwa kuri muri Kristo, ni Abafilipi ibice bibiri. Kandi niba hariho guhumurizwa kuzanwa n'urukundo, niba hariho no gusangira umwuka, niba hariho imbabazi n'impuhwe, musohoreshe umunezero wanjye, guhuriza imitima mu rukundo, mwibwira kumwe, muhuje imitima.
Ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima, umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe, ahubwo azirikane n'abandi. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana, ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu, yicisha bugufi araganduka, ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba. Nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba yandi mazina yose. Umwami ahabwa icyubahiro cyane. Nari ndimo gusoma iri jambo, ndimo ntekereza ku ijambo rivuga ngo ntabwo ari ikintu cyo kugundirwa. Umwami ahabwa icyubahiro. Icyiza Imana yaguhaye, impano Imana yaguhaye, ubwenge Imana yaguhaye, icyubahiro Imana yaguhaye, ubwiza Imana yaguhaye, guhishurirwa Imana yaguhaye, ntabwo ari ikintu cyo kugundirwa. Yesu Kristo namusomye, ndatekereza ndeba umuntu warebaga abantu akumva bakwiye gupfa mbere yuko bapfa. Bibiliya ivuga ngo igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Ni ukuvuga ngo we yari umunyamahoro, we yari umuntu umeze neza, ari umunyamahoro. Ariko kubura amahoro kwacu kuramwicisha. Igihano cyagombaga kutwica aba ari we ucyambara, kandi we yari afite amahoro asesuye. Yari afite amahoro yuzuye. Icyubahiro yari afite, umunezero yari afite, ubwiza yari afite, bihinduka ubushwambagara, umubiri we urashwanyagurika. Igitaramo yataramirwaga ari mu ijuru gita agaciro, biba bitakiri ibintu byo kugundirwa, kubera ko twebwe tutari dufite amahoro mu isi y'abazima. Uyu mugabo bita Yesu Kristo, Bibiliya irambwira ngo yicisha bugufi, ngo yambara kamero k'umugaragu w'imbata, ngo guhana n'Imana ntabwo yatekereje ko ari ibintu byo kugundirwa. Hari ibintu Imana yaduhaye mu buzima, ibiduha kugira ngo tuyibikoreshereze, tubikoreshereze abandi, dukore umurimo w'Imana, dukorera abandi, ariko twebwe tubihindura ibintu byo kugundirwa. Mwami ahabwa icyubahiro. Impano yaduhaye zo gukirisha abandi, yaba ari impano yo kubwiriza, yaba ari impano yo kwigisha, yaba ari impano y'ubushumba, yaba ari impano y'ubuhanuzi, ntabwo ari ikintu cyo kugundirwa ngo ngende nyikoreye nka titre, ngo ngende ndemereye, ahubwo ngo si ikintu cyo kugundirwa ngo nicyo kwicisha bugufi, ngo umuntu agahinduka imbata, umukozi w'abandi. Yesu namutekereje arandenga. Yohana aravuga ngo yagiye kumva ngo yumve umwe mu bakuru arangurura, ngo aravuga ngo ninde watugendera, ngo akomeza arabaza Yesu ahimbazwe, ngo arabaza ariko ngo habura n'umwe mu bakuru n'abamarayika, ngo n'ibizima habura n'umwe, ngo Yesu aravuga ngo njyewe ndahari ntuma ndagenda, ngo yemera kumena igitabo ngo cyari gifatanishije ibimenyetso, ngo gihomesheje ubushishi. Mwami ahimbazwe cyane. Iki gitabo n'ibi bimenyetso umuntu wese arabigendana. Numvise ari igitabo cy'ubuzima bw'umuntu, kiba kirimo uko abayeho n'uko yabayeho, kiba kiriho ibikomere afite, kiba kiriho umubabaro n'agahinda no gucishwa bugufi no gukubitwa hasi, kiba kirimo indwara na disappointments yagiye ahura nazo mu buzima, kiba kirimo gusubizwa inyuma, kiba kirimo gucishwa bugufi, kiba kirimo gukena, kirimo ibintu byinshi, ngo cyari gifite ibimenyetso
twagendanaga ibimenyetso mu buzima, twagendanaga ibimenyetso by'ibyaha, tugendana ibimenyetso by'umubabaro, tugendana ibimenyetso by'igisuzuguriro. Ngo ariko Kristo amaze kubyitegereza, ngo abona ko guhana n'Imana atari ikintu cyo kugundirwa, abona guhora gusa ari ijambo utegeka ari mu ijuru atari ibintu byo kugundirwa, abona gutamirwa no kubaho n'abamarayika atari ibintu byo kugundirwa, ngo yisiga ubusa yambara kamera k'umugaragu w'imbata, ngo araganduka, ngo ntiyanga no gupfurupfurubirwa ku musaraba. Narababwiye ngo umwuka w'Imana yaransanze asobanurira ubuntu icyo ari cyo, ambwira yuko ubuntu ari imbabazi Imana yatugiriye zo kudukuraho urupfu twagendanaga. Kuko umuntu yagendanaga urupfu, iyo bagufatiraga mu cyaha barakwicaga instantly, ariko umuntu umaze kuza ngo igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Yarapfuye kugira ngo urupfu twagendanaga turudukurweho, ahubwo tugendere mu mbabazi zituhereze kwihana. Uyu mugabo aratangaje, uko yari ari ntabwo byari ibyo kugundirwa, byari ibyo gukorera abandi. Uko yari ameze n'ibyari bimwuzuye, ntabwo ari ibyo byari ibyo kumushakira izina, byari ibyo gukiza ubuzima bw'abandi. Yagendaga ku manywa na nijoro ashakisha ku zuba, mu mayira no mu mahuriro y'imihanda, ashaka umuntu yagirira neza. Ntabwo yatekereje ko ari ikintu cyo kugundirwa. Umugisha Imana yaguhaye si ikintu cyo kugundirwa. Imana yaguhaye ntabwo ari ikintu cyo kugundirwa. Hari abantu bari hanze bakeneye, bagukeneye, bakeneye uriwe. Hari abantu bari hirya no hino bagukeneye. Nigeze gusoma igitabo cya Mariko, ndeba ukuntu yambutse inyanja ajya mu gihugu cy'Abagadarena ashaka umugabo ngo bagamumva ngo utari ukigira umuhosha. Pawulo yaravuze ngo namwe yarabazuye ngo ubwo mwari bupfuye muzize ibicumuro n'ibyaha, ngo ni ukuri ntabwo mwagiraga Imana rurema, mwari mutandukanijwe n'Ubwisirayeli. Arabibona, twebwe abari gupfa yibona we apfa mbere yacu. Mwamahabwa icyubahiro. Ntabwo ari atekereza ko ubuzima atari ikintu cyo kugundirwa, atekereza ko kubaho atari ikintu cyo kugundirwa, atekereza ko ibyishimo n'icyubahiro atari ikintu cyo kugundirwa. Arabigurana, abigurana umubabaro wanjye, abigurana ibyaha byanjye, abigurana igisuzuguro nari mfite, abigurana umubabaro nari mfite. Ibyishimo yari afite mu ijuru n'umunezero n'icyubahiro yari afite, atekereza ko atari ibyo kugundirwa. Arabigurana, arabigurana kugira ngo mve hahandi narindi, arabigurana kugira ngo mbuhe undi w'uyu munsi. Uyu mugabo mumukundire, uyu mugabo mumwubahe, ntabwo ari ibyo kugundirwa. Abandi bantu iyo babonye ibyubahiro bahindura amajwi, bagahindura amazu, bagahindura telefoni, bagahindura ingendo, bagahindura karitsiye. Ariko uyu mugabo yaruwaswe aho kugira ngo akomeze azamuke, ese mikayire kujya atamanutse kandi ko yari ariho icyo gihe. Mwami Yesu, tugushimiye ubuntu watugiriye, tugushimiye ineza watugiriye. Ahantu yadusanze ngo twigaragura mu ibata. Ezekiyeli niko avuga ngo nta muntu wari watugiriye imbabazi. Yaciye kuri Zakayo ahanamye mu giti, abandi bamwita umunyabyaha n'umwambuzi n'umukoresha w'ikoro, aramubwira ngo ururuka uyu munsi ndarari wawe. Yarebaga umuntu abandi batareba. Yesu Kristo yinjira aho abandi batinjira. Ntabwo ari ikintu icyubahiro yari afite si cyari cyo, ntabwo yatekereje ko ari ikintu cyo kugundirwa. Icyubahiro Imana yaduhaye si cyo kugundirwa, nicyo kwikoreshereza mu bantu. Imana yaduhaye si zo kugundirwa, ni zo gukoreshereza mu bantu, si zo guhagarara ngo tuvuge. Mureke tuvuge Yesu we, Yesu yagize neza, Yesu yicishije bugufi, Yesu yatanze umubiri we uratoragurika kugira ngo uwanjye ukire ibikomere nari mfite, yarasogoswe kugira ngo amacumu nari mfite
ahinduke, yaranguraniye, yarakuguraniye, si ikintu cyo kugundirwa, si ikintu cyo kugundirwa, si ikintu cyo kugundirwa. Niwe muntu wenyine wemeye gukubitirwa ikosa atakoze. Niwe muntu wenyine wemeye gupfa urupfu igihano cy'urupfu atigeze akora. Niwe winjiye mu gihano kitamubereye atazigera anakora mu buzima. Ushobora gukorana n'abantu amakosa, baza ku bantu bakavuga bati nimushake umuntu aba ari we dufunga muri mwe abandi batahe, uwo muntu agafungwa ariko abafite poshoni y'amakosa, ariko uyu mugabo nta poshoni yari afite. Aratureba, umubiri utarakoze icyaha awambika icyaha. Niwe mugabo wabaye ingurane, ntabwo ari ibyo kugundirwa. Ntabwo twakwimanganya kuvuga ineza, ntabwo twakwimanganya kuvuga uyu mugabo, ntabwo twakwimanganya kuvuga kugira neza kwe, ntabwo twakwimanganya kuvuga imbabazi yatugiriye, ntabwo twakwimanganya kuvuga igisuzuguriro yagize. Ariko twebwe na gato yaduhaye, ibintu byose birahinduka. Ibintu byose birahinduka. Ntabwo tuba tukita abatelefoni, ntabwo tuba tukigendana n'abantu twagendanaga. Uwiteka we, ntabwo ari ibyo kugundirwa. Torero ry'Imana, ntabwo ari ibyo kugundirwa. Bakozi b'Imana, ntabwo ari ibyo kugundirwa. Nibyo gukoreshereza data, nibyo guhesha data icyubahiro, nibyo kumugarurira izazimiye, nibyo gutarura. Ntabwo ari ibyo kugundirwa, ntabwo ari ibyo kugundirwa. Yari akwiye gupfukamirwa ariko ntabwo yigeze apfukamirwa, ahubwo yaciwe amacandwe. Yakoraga ibitangaza akabwira umuntu ngo ntubivuge. Ariko twebwe, yo Uwiteka we, twigishe guca bugufi. Aravuga ku murongo wa gatatu ngo ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima. Impamvu yabivugaga ni iki? Yagendanaga n'abantu atarakwiye kugendana nabo, abantu bari baciriritse batagira adrese. Yo abantu batawe, abantu batazwi, abasezi b'impumyi. Yacagaho bagahamagara, agahindukira, agahagarara mpaka akemuye ikibazo bafite. Yo Imana iduha umutima nka Kristo, Imana iduha imitima iciye bugufi, Imana iduha imitima itishama, Imana iduha imitima ikunda abantu, Imana iduha imitima yejejwe. Imana itwigishe guca bugufi. Mugire umutima wari muri Kristo Yesu. Uwo nubwo yasaga n'Imana ntiyatekereje ko ari cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa. Yisiga ubusa. Aravuga ngo umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe gusa, ahubwo azirikane n'abandi. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uyu ni Pawulo ararimo abwira Abafilipi. Umuntu ye kwizirikana, umuntu ye kwikunda, umuntu ye kwivuga. Umwami ahabwa icyubahiro, ahubwo azirikana abandi. Uko uyu mwami yatuzirikanye tutaraba agaciro, natwe mureke tuzirikane abandi. Icyo Imana yakugize si icyo kugundirwa, icyo Imana yaguhaye si icyo kugundirwa. Uriwe ntabwo ari ibyo kugundirwa, ahubwo nibyo gukorera abandi, nibyo guhesha data icyubahiro. Uwiteka ahimbazwe cyane. Haleluya, haleluya. Uri ntabwo uri umuririmbyi ukomeye, ntabwo ari ibyo kugundirwa, ahubwo nibyo guhesha data icyubahiro. Ntihakagire icyo dukorera kwirema ibice. Mwami ahabwa icyubahiro. Ibi byose dukora byose tubikorerane mu rukundo, ngo kandi twemerane ngo umuntu wese ashyire imbere mugenzi we. Mwami ahabwa icyubahiro cyane. Aleluya. Yabwiye abigishwa baravuga ngo ushaka kuba mukuru mu bwami bw'Imana nabe umugaragu w'abandi. Kubera iki yabivugaga? Nuko nawe yababereye umugaragu, yatubereye umugaragu, yatubereye incungu, yatubereye ubwishyu. Imana ibaha umugisha. Nababwiraga ngo icyuri ntabwo ari icyo kugundira.
Ikimana yakugize ntabwo ari cyo kugundira. Imana ufite ntabwo ari yo kugundira. Ntabwo ari yo kugushakira izina, niyo guhesha data icyubahiro. Ntabwo ari yo kugushakira intebe, niyo kugarura abandi mu bwami. Ntabwo ari yo kugushakira inzira, ahubwo niyo kwinjiza abandi mu bwami bw'Imana. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Turaguhimbaje Imana, icyubahiro ni cyawe. Tugushimiye kuri mwiza kandi ugira neza. Komeza kutwigisha, uduhe imitima mishya, imitima ihindutse, imitima yuzuye, imitima ikwiriye ishobora guhagarara imbere yawe Uwiteka we, imitima yuzuye abandi, imitima ikwirwamo abandi bantu, imitima yinjiramo abandi bantu, imitima itishama, imitima itinuba, imitima itishyira hejuru, imitima itishimira gukiranirwa kw'abandi, imitima yuzuye urukundo, imitima yuzuye ubuntu, imitima itunganye, imitima imenetse. Icyubahiro ni cyawe Mwami. Tugendere kuruta mbere, tugendere kuruta mbere, turagukeneye. Ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye. Amen. Yesu abahumurije.